yateranyije umuryango. Papa na mama bari bakundanye. Banzanira ikibazo mu muryango. Mama kessy, aho bigeze ndagira ngo ujye kunshakira umwana, kandi uwo mwana nutamubona nawe ugomba gucaho kwa mama wawe. Nanjye singushaka ahangaha, umwana wanjye adahari. Ariko reka mubaze, kiriya cyana kirumuna cyawe wakizanye aho ngaho ubundi ushakiye? Sinari nabikubwiye, sinakubwiye ejo nyishwa namushaka wamuzaniye? None bigiye kujya ku mutwe wanjye? Iyo uba umugabo muzima uba warabonye ikibazo mbere. Wowe ntabwo bireba. Mama kessy, sinshaka guterana amagambo nawe. Jya kumushaka nyine. Kandi muri uru rugo uri umugore ntabwo uri umugabo, urumva? Ntabwo ari wowe wamfatira umwanzuro. Ubwo noneho nigiye wamuteyenda. Thank you.
Quadi, action. How could you push for it? No, it's not.